uhinga mu murima we nabwo asigana ngo kabagahagije kabakabaye arenga amore muri aya masomo ikintu rero ngira ngo mbabwire ndagira ngo mbabwire ko mwagakwiye kuba murangwa n'ikinyabupfura kugira ngo atazagira uwo birukana mu ngabo z'u Rwanda uwagezemo arangwa n'ikinyabupfura ayo rero ni amwe mu magambo Perezida Paul Kagame yaje kubabwira abo ba ofisiye ndashite bakunzi ba Televiziyo y'u Rwanda uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda n'amakuru mugiye kugezwa nanjye byemve ni Retsamtius amakuru yacu araza kuba yibanda ku ngingo zitandukanye aho Servenose Karemera araza kuba tugezaho amakuru avugwa mu mikino naho Karine Umutesi araza kuba tugezaho amakuru avugwa mu myidagaduro turaje mu kanya turambure aya makuru uracyakomeje kubana nanjye Uncle Austin Live kugera ku isaha y'isamuwe icyo cyo kumugoroba wacyumvishe nimba wacyumvishije rero inama wagira umukobwa niye abigenza kizevemo haro wiriwe neza muraho njye inama nagira umukobwa yego waba ukeneye video z'ubwoko bwose filime ubukwe ibirori bitandukanye amafoto y'ubwoko bwose kugura no kugurisha serivisi zijyanye n'imbuga nkoranyambaga nka YouTube, Instagram ndetse na TikTok kugura no kugurisha ibibanza n'amazu kwamamaza ibikorwa bitandukanye gukodesha amamodoka y'ubwoko bwose Gana Fitness Company Limited aho dukorera igikondo kwa Rujikiro cyangwa se uduhamagare kuri 0787 73 0767. Fitness Company Limited niyo mahitamo yawe. Yes, ndakwifuriza kugira ibihe byiza cyane niba ukomeje gukurikira Dream TV muri story zacu mu makuru mu buhamya mu biganiro n'izindi gahunda zitandukanye zose uko nzibategurira gatanu kuri gatanu ntekereze ko zamaze kubageraho ntekereze kandi ko mwaramaze no gukora subscribe ubwo buri gihe ukufunguye kuri video yanjye rwose ukayiba ikagushimisha ushobora no kutagushimisha ariko kuba wakanze ukavuga tereka nkore ga subscribe iri bunshimisha iri buze mu kanya ugahita upyondaho kwa ku kamenyetso k'umutuku ubona mu maso yawe nyikana komeza kukundira nja kwinjira mu mbaga y'ibihumbi ijana na mirongo ine na makumyabiri na bitatu tubana nabyo tugenda dusatira ijana na mirongo itatu muri ino minsi ya vuba cyane tugakomeza kugenda tubana muri studio za Dream TV nakiriye umujene ahangaha umunyamakuru ni umunyamakuru mbwira yuko agiye kubashaka ngo kumunyamakuru bafite gahunda yo kumunyamakuru ngo RTV cyangwa se urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru ngo yarangiza ngo akazakomereza hanze aracyari umwana muto gusa navuze nti ese uyu mwana koko arabibasha cyangwa se arabikwiriye ndabatireka munzane muzane hano ubundi mwebwe muce urubanza nyine mugende ku bushobozi n'ubuhanga bwe cyangwa se niyo mpano yo kuba abikora reka tumwakire umeze neza ya meze neza nta kibazo banze twibwire amazina yanjye nitwa Ishimwe Cedric yes tunyaka ingahe Cedric tunyaka cumi n'itandatu umunyeshuri wigahe aniga kuri groupe scolaire Murama iherereye mu karere ka Rulindo ubwo wiga muri kangahe senior 2 cyangwa se mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye urabona bigenda biragenda wari uri mubwira rero ngo wari umukorera urutonde rw'abantu ubasha kwijyana kabisa abantu bakagira ngo warabamize ibintu bikagenda bihura neza yego nibyo ubu rero noneho niwe ugiye kuba umunyamakuru ugiye kuba umunyamakuru wageze muri studio za Dream TV ugiye kuyobora ikiganiro turajya tunyuzamo hagati tuganire wongere ufate akanya uyobora ikiganiro nk'umunyamakuru ibintu bikomeza kugenda bimera neza ushaka guhera hehe rero kugira ngo abo bantu baragukurikiye tayari si yose iri kukubona ya hano tugiye guhera kuri byembene Redemptus mbanze mbavugira akantu gato yari kuvuga amakuru muri studio za Televiziyo y'u Rwanda aratangira nta kibazo mbarema ndashite bakunzi ba Televiziyo y'u Rwanda uyu ni umwanya w'amakuru mu Kinyarwanda n'amakuru mugiye kugezwa nanjye byemve ni Retsamtius amakuru yacu araza kuba yibanda ku ngingo zitandukanye aho Servenose Karemera araza kuba tugezaho amakuru avugwa mu mikino naho Karine Umutesi araza kuba tugezaho amakuru avugwa mu myidagaduro turaje mu kanya turambure aya makuru
nkuko rero narimaze kubibabwira mureke amakuru yacu tuyahere hangaha mu karere ka Bugesera tubabwire ko perezida Paul Kagame yaje kubatangirayo ipeti ryasuriye tundi ku ofisiye barengwa 568 bari barangije amashuri makuru ya gisirikare mu murenge wa Gako. Perezida Paul Kagame rero yarahaye yababwiye ko bagakwiye kuba barangwa n'ikinyabupfura kugira ngo amasomo bamazemo igihe atazaba imfabusa. Ba ofisiye rero ndagira ngo mugire icyo mumenya. Amezi agera muri 12 arashize ararenga muri aya masomo. Ikintu rero ngira ngo mbabwire ndagira ngo mbabwire ko mwagakwiye kuba murangwa n'ikinyabupfura kugira ngo atazagira uwo birukana mu ngabo z'u Rwanda. Mu ngabo z'u Rwanda uwagezemo arangwa n'ikinyabupfura. Ayo rero ni amwe mu magambo perezida Paul Kagame yaje kubabwira abo ba ofisiye nguko rero. Nuvuga ngo tuvuye i Bugesera n'ubundi bakomeza kugenda uyobora mu buryo butandukanye kugira ngo tugende twumva. Ubu ni bienvenue dame tous. Ubu ni bienvenue les dame tous. Televiziyo Rwanda. Televiziyo Rwanda. Hanyuma hari undi wambwiye ninde? Undi munyamakuru wenda nshobora kuba nzi kwigana neza. Ni Angostini nawe buriya ndamuzi. Angostini muri Kiss FM itapfuse. Yego. Twageze muri Kiss FM muri radiyo isaba abakunzi kanaka. Radiyo y'urubyiruko. Noneho tugiye guhera hahandi muri Ruhura Umutima. Nta kibazo twatangira. Uracyakomeje kubana nanjye Uncle Austin live kugera ku isaha y'isamuwe. Icyo cyo kumugoroba wacyumvishe nimba wacyumvishije rero inama wagira umukobwa niye abigenza ati Kiss FM halo wiriwe neza muraho. Njye inama nagira umukobwa yego ni uko adakwiye kumva ibigambo by'abantu. Ikintu ugomba gukora ni ukureka kumva ibigambo by'abantu. Reka rero tumaze twumve Chris izi inana tuze kugaruka mu isaha yacu ya nyuma. This is Uncle Austin. Uwo ni Uncle Austin? Yes. Ubundi ndagira ngo ubanze uyobore ikiganiro cyose studio zose tugiye kuzizengurukamo. Turava kwa Uncle Austin tujya kwa urakomeza kuri nde Muhire Munana. Nari bi Muhire Munana mwanafunze twamarukayo muri abo hera kubushaka. Ya reka duhere kuri Munana twakiriye rugamba muri studio za Radio Rwanda ku mugoroba mwakiriye umunyamakuru. Ya nyumba rero nyumba yuko tujya hanze y'u Rwanda rero mureke tumaze twakiriye umutumigo wa weekend. Aha ngaha rero turi kumwe na Rugamba. Rugamba uriho neza muri studio za Radio Rwanda rero ese ukigera muri studio za Radio Rwanda wabibonye ute? Neza cyane. Ya rero anga Rugamba rero aha ngaha ni muri studio za Radio Rwanda rero abantu benshi barakoze cyane. Uri umunyamakuru kuri channel ya YouTube ese yeshan wenda kuba umunyamakuru ubona ari iki wenda bigufasha cyangwa se kuki wabyinjiyemo? Ni amafaranga. Ya this is Alphonse Muhire Munana. Ndashaka kukegeranya kegeranya uzibye cyangwa uzi cya byose nzi hagace gatoya ndagira ngo ngende nkorera kubyegeranya. Ya twahera wenda nko kurinde Munana. Uyu mbose tugiye kuvuga ku butegetsi bw'abanyespanye. Ubu butegetsi bw'abanyespanye ubu bwashinzwe mu mwaka w'1492 buhanguka burundu mu mwaka w'1447 nabwo bwashyizweho iherezo rya nyuma. Bwari bugari budasanzwe ku buryo bwajwe kwita ubwami bw'abami bw'izuba ritarenga. Ubwami bw'abami bw'izuba ritarenga iyi ni intero cyane yakoreshejwe n'ubwami bw'abami. Icyo cyari igihugu kitagira iherezo. Njye kuri mikoro ndi Alphonse Muhire Munana ikiganiro rinzira y'ibihe ugikurikira kuwa gatandatu ku manywa ndetse no ku cyumweru. Njye kuri mikoro ndi Alphonse Muhire Munana. Hakuna agace gato warafashe? Ni agace gato yamba narafashe. Nk'umuntu akubwiye se ngo wikorere nk'akantu kawe like like wikorere nk'icyegeranyo cyawe mu buryo bwawe waniyandikiye ariko tukumve nka Munana wowe wabibasha? Byangora kuko sinabiteguye ariko nabibasha. Ariko wabibasha ku buryo nyine umuntu avuze ati turashaka kukora igihangano cyawe ariko uze nk'amahire Munana.
ya byashoboka. Aha, reka duhite dukubitana na mwana afunze twumve ko hari itandukaniro ririmo bose bataza basa. Ya. Mwana afunze. Aha. Tubashimiye kuba muri kumva radio Rwanda. Reka tuvuge kubyo kujya. Tutiriwe tubimubaza. Turabizi neza buri wese arabikora. Amafunguro 75,000 na 555,000 niyo nibura uzajya mu buzima bwawe bwose. Niba uzaba mu myaka 69 kandi ukabufata amafunguro 3 buri munsi. Wakubwira ko ubwoko bw'ibyo ujya aribwo bukugira uriwe. Wabyemera? Wakubwira ko twebwe abantu inyo ku bwoko bw'ibyo kujya twahisemo aribwo bwatugeza bo turi uyu munsi. Wabyemera? Kujya byatumye twishyira hamwe ndetse bituremera ubwoko bushya bw'imigenzo na n'isaha kandi tukigenderaho. Mu mateka iyo bavuga abantu nk'inyamaswa zabaye igihe kirekire zitunzwe no guhiga, bagaragaza ko uko guhiga ariko kwabahaye ububasha bwo kwishyira hamwe, bagerageza guhangana n'ibibazo byose byavutse mu buzima bwabo. Uyu munsi tugiye kuvuga ku bijyo. Duhereye ku buhigi nk'isoko y'ibyo kujya byatunze abakurambere bacu mbere y'uko bavumbura andi moko y'ibiribwa. Iki kintu kikurimo mu buryo karemano urakivukana ukagipfana, abana bawe nabo bakazakivukana n'abazabakomokaho gutyo gutyo. Turi kumwe na Cogebanque. Gendana n'ibigezweho maze ubundi uhitemo gukoresha serivisi z'ikoranabuhanga za Cogebanque. Hari uburyo wakoresha mu konti yawe ukoresheje telefone, usabwa gukanda akanyenyeri 555 wana downloading application ya Cogebanque, Coge M Bank. Ku bindi bisobanuro ushobora kwegera ishami rya Cogebanque aho riri hose mu gihugu. Tujya gusoza kino kiganiro tubafitiye ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima, ikigo cyo gishinzwe ubuzima mu Rwanda RBC. Ikaze. Wow. Aya hawe ya machinga ariko ka Cogebanque ndivuga kate ntibanishije. Okay, so anyway, ma bigufata iki kugiye gusabye kingana iki kugira ngo wigane umuntu wumve uri kuvuga ibintu byo bigenda bigwa amafresh. Wenda umbona kiri n'umwana mutoya. Ubundi kintu kugira ngo umuntu agishobore no kuba gikunda. Aho birumvikana cyane. Wenda nk'uko Austin niwe munyamakuru natangiye nigana. Austin yarambunye cyane ariko biza kurangira mushoboye namwiganye hafi ibyumweru bibiri. Tangiye ku munsi wa mbere nkagurura umuhogo bikanga. Kwa kabiri kakazamo nyine nkajya nigana nkabwira aho mate se biri kujyamo, kambwira ati biri kujyamo nkagera kuraje. Ariko wenda bitewe no kubona abantu mba narabamenyereye, wenda wansa bigiye kirekire ni iminsi 3. Ya. Perezida byagusabye nk'igihe kingana iki? Perezida. Perezida ni iminsi ine gusa. Iminsi ine. Namumenye. Iyo uri ku ishuri ntabwo bikuvangira se ngo wumve urashaka kwibera umustari, umva urashaka kuba nawe ninde umuntu wagukundishije kwanza gukora ibintu byo kwigana abantu byo byose arantu wabibonye na si ibintu byaje gusara. Nigeze kujya kuri YouTube one day anoneho nza kubonaho umugabo witwaga Julius Chita. Julius Chita n'uwo mugabo nkareba ukuntu ari kwigana abanyamakuru Austin nkavuga ati se ibintu birashoboka. Ntabwo byashoboka reka nanjye noneho mbigerageze ndebe ko byashoboka. Noneho ndabikora mbona birashoboze, ndavuga ati bya bintu aba ari seriye pe. Aravuga ati bya ahita kubwira ko bya bintu bishobora kuba bikaze. Bishobora kuba bikaze kuko ku ishuri ho nangaruka bingiraho kuko byose mbiha umwanya. Bo urumva wowe umuntu abikora abona ibintu ni fresh, uravuga ati ibintu nanjye nabikora ari kugira na ugira nini ntego cyangwa se ugira dream. Uba wumva indoto ufite kuri ibi bintu usarize bihagaze bite muri rusange? Indoto zanjye mfite ni ukuba umunyamakuru ndetse n'umuhanzi. Indoto zanjye n'umuhanzi. Yego. Unaririmba se? Ndaririmba gospel. Gospel? Ya. Kuki wahisemo gospel utihitiyemo se? Nk'abo ba Krisizi wavugaga uririmba inana ugira ute n'ibindi n'ibindi? Akirisezi impamvu natakunze izo ngizo zisanzwe z'isi ni uko nakoze mu rugo n'ubundi hari abantu b'abakirisitu cyane, noneho nanjye nigira mu bintu bijyanye na korari ariko sindabatizwa kuko ndi kubipanga. Ariko umuntu akurikije cyane ni Israheli Mbonyi. Mu rugo usanzwe ni he? Mu rugo ni Gicumbi. Gicumbi majaruguru? Yego. None ubona wa musitari se ukoze ibintu bya gospel?
Gospel. Ya byashoboka. Byashoboka. Nangize ngo giye kubihakana kuko na Israel yembonye nawe niwe. Ararumva kwenda gukora secular music cyangwa se imiziki twita isi wenda ari byo bituma aba abastar ariko naho wabikora bigakunda. Aha turagenda twongera tugaruka rero cyane ndifuza. Hari ibyo nifuza ndashaka gusa n'ukugora ndebe ko ubasha kubyadabuta. Ese ushobora kunkorera bikadebe. Ariko mwanafunzi numvise ari sawa. Nk'umuntu akubwiye rero ngo ugire nka topic uvugaho noneho kano kanya ndashaka kugerageza nk'ubuhanzi bwawe ndebe ingano buriho ubundi babyita mu muziki nibyo bita kapera nibyo bita freestyle gukora ikintu kitanditse ugahita ugira ikintu bivugaho kapera menyeri freestyle ntabwo nibuka kubitandukanya neza nk'ubu nubwiye ati tugiye kuvuga ku kintu runaka urazeho nka mwanafunzi yego tugiye kuvuga ati tuvuge kuki hitamo si ushaka kutuvugaho uhita ukoraho ikegeranyo kano kanya ubitondekanye ku buryo bwawe ariko tuvuga ku Kigali tenari aha tugiye kuvuga kuri Kigali ya buretse gato kera wayitembeye neza ntago ari cyane ariko nyigeramo eh hari akantu nahise mbona nyine gatandukanye n'umucyaro nubwa kandi uje Kigali nubwa kabiri zigaho se bwa mbere wari uje kugira ute ari nje gusura famiye famiye watembeye hehe banzu niyo watembeye Kigali ukavuga ati wow this is beautiful ubwo sinakubwira ngo ari ahantu natembeye kuko ni nyabwo gusa nasoreje bigada bwa mbere se wagarukiye bwa mbere nagarukiye Gasabo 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 kaya nawe nago natembeye nari nyine Gasabo se shaka ari nini umuntu yamye ari neza nuko bavuga buriya kano mbere muri Gasabo kibaka bagarya none nyine bigasabura ndumvirimo ku gisozi ni muri Gasabo indera ni muri Gasabo umuntu ntiyamenya ngo rero na ikaritsiye urimo ni gihe neza karitsiye nari ndimo indera indera aha ndera ni wari muri Gasabo none by the way kandebe ndera by the way ndera ni numu cyane numu gace kari kakiri hakurya y'umujyi naje mfite papas yo gusura famiye gusa ntago navuze ngo ndatembera wundi rero na convention center convention ntago nayibona yewe kagiye guhura kuri televiziyo nibona numva abantu bayivuga nkayibona mu mashusho gutyo ushaba kujyana ibisho utaho ugiye yo niko bimeze uriya musore abanze gucishe kuri convention center yeah. cyangwa abanze gucishe mu mujyi kwa makuza uje kuri etapi kwa makuza nabwo bwa mbere mu mbere njya mumva kuri radio nyine abantu bahamamaza pe ko nago maze ujye kwa makuza bwo shyira ku gatapi kijyana bagara uka kijyana eka kandi ngo bya bintu ngo bazamuka ngo nimba ari essentiel ngo bikakuzamura ku mwitaje ya nyuma niko numva bavuga sine nana bibona nuriya nyuma ni essentiel reka reka ntago nawe nabibona rwose ariko nabyo mfite amatsiko yo kuzabibona mufite amatsiko urava i Kigali ryari se mwana ndava i Kigali none baje ngo tubone ikiganiro gusa kwa naje gukorana ikiganiro ariko by the way umwana nakunda ibintu wavuye igicumbi atike ninde wiguhaye itike ni mu rugo baye imari mu rugo baguhe itike bavuga ati ngiye nishakire rugamba tuganire nigane president nigane abanyamakuru bose ubu ni turangiza uhita ujya he ndahita njya mu rugo ejo nzatangira ku ishuri ejo nzatangira ku ishuri wow perfect tujya ibintu ndagenda neza ariko nishuri ku mugoroba rero ubwire uriya mutipe agenda kwa mu mujyi ni hano hakurya ni hafi mwikoze mu mujyi uhita ucyaye kuri iyo etapi urebe uko nikuzamukana ugende kugeze muri 13 hejuru kwa makuza uvemo se buri ahantu uhita ujyanira nushaka mwambuke unashe kuri convention urebe ukuntu ibintu bimeze cyangwa uze kureba nijoro ukuntu bimeze ubundi ibintu birusha kugenda bimera neza cyane aha tugiye kuvuga ku mujyi wa Kigali ariko se ko wabonye ibintu bikera biri buryohe biraryoha n'ibikera byaryoha nta kibazo n'ibikera byaryoha twakira isima yiri mwarafunzi iragiye kutubwira ku mujyi wa Kigali yego ubusanzwe ukinjira mu mujyi wa Kigali ku muntu utamenyereye abona amamodoka menshi gacicikana ku buryo utagiye neza byakugonga umujyi wa Kigali kandi icyo gutandukaniyeho n'icyaro ni uko harimo amazu menshi cyane kandi y'amataje ndabasuhuje nitwa Yesu umwari mwanafunzi mwese murabizi ko umujyi wa Kigali atari ko wahoze mbere y'abakoloni abakoloni baraje umujyi wa Kigali barawusenya ariko nyuma umujyi wa Kigali wongera kwiyubaka ngako bashije kufata ukigera i Kigali se nicyo wabonye iki utikandagiye i Kigali bwa mbere nicyo wabonye ikitandukanye n'ibindi byose nabonye itandukanye n'ibindi bintu n'abantu benshi cyane n'amamodoka natari nsanzwe mbona ahandi nabwo wumva wakigumiramo suka bwa ati sindirirwa nsubira api ibyo ngibyo nzabishakira time yabyo
Menya uri kufite akantu ko kadisa. Murugo murabana bangahe so? Murugo turabana babiri. Bana babiri. Umuhungu n'umukobwa? Umuhungu. Umukuru ni nde? Yego. Eh, se buryo n'imfura murugo? Yego. Ah. Oh yari mwana funzi none tugiye kuvuga ugikurikira ibintu bya Miss Rwanda. Miss Rwanda wapi nago njya nyikurikira. Nibihe bintu bindi byashobize kugira by'imitagatifu. Ibintu byashobize inyankunda kurikira. Ibintu bijyanye n'abahanzi. Nka byumva mu makuru ku mugoroba. Se nta muhanzi uzi kwigana? Muhanzi mu ndirimbo. Oya nk'uko avuga. Kwavuga. Akomenye batazi badakunda kumvikana. Mu ndirimbo ninde ukunda? Ninde ubasha kwigana mu ndirimbo? Mu ndirimbo. Wari ku muti dukora. Umuhanzi nakwigana mu ndirimbo. Israheli mbonye byashoboka. Undi muhanzi. Mutekereza nta kibazo. Mumbwire nkwereke. Wenda na King James wenda gake. Ariko Israheli mbonye. Niwe n'urundi rwego. Nurundi rwego? Yeah. Koko. Yeah. Okay, hanyuma rero Uncle Austin wumvise ko ugiye kubonana. Uncle Austin mwigana mu ndirimbo ye buhoro na namwe bagiye gusaye. Wumvise ko ubonye n'ubufasha bw'umuntu urashaka guhita guza na Israheli mbonye. Na Israheli mbonye. Nashimiye. So, rero ugi Uncle Austin. Kabisa noneho dutuma muri ibintu Uncle Austin agiye kwakira Israheli mbonye. Turebe ukuntu gahunda zigenda. Agiye kumwakira muri studio za radio. Muri studio za oya mwakire muri studio za Kiss FM niho akora. Eh za Kiss FM. Eh Uncle Austin. Anatangira. Isama rero zirenzeho imero za 25 hano muri studio zacu za Radio Rwanda za Kiss FM. Hey, ayo munsi wadubitse umutsumigwa wo kuri mugoroba. Umutsumigwa kuri mugoroba rero nawundi ni Israheli mbonye. Israheli mbonye wiriho neza. Amwiriwe neza. Ese wumvishe imeze mbere yuko winjira muri studio zacu za Kiss FM. Mbere na mbere ikintu cyanunguye ninjiramo ni ukubona abahanzi Sandrine nawe muri studio muri gukora ibiganiro byanshimishije cyane. Wenda se umuziki cyangwa se kuririmba gospel wabisangiye ute? Kuririmba gospel nabitangiye anyiga mu mashuri yisumbuye na nkajya nkoresha ibitaramo ku ishuri niga ariko n'ubundi biza kurangira bimiri. Indirimbo ukunda mu buzima bwawe niye? Indirimbo nkunda mu buzima bwanjye ni kumigeze ngaho uririmbaho gato twumve. Nta kibazo nakaririmba. Tuzafata urugendo rurerure tuzurira imisozi iteganye n'igicaniro tugiye gutamba ibitambo by'ishimo urwibutso ko wadutsahuye. Ese mbo ngira turagushimiye cyane murakoze cyane. Ni 1.3 Kiss FM Kigali number 1 hit music station ahubwo mbese gutega amatwi. Hey, arushaka rero kugira ngo tuze kuza tujya mu isaha yacu ya nyuma. This is Uncle Austin. Okay, that's fine. Ndagerageje ariko. It's okay, it's fine. Ese kugira ngo ubashe kubakurikira neza utega amatwi radio gusa cyangwa hari n'uburyo ujya ubasha gukurikira? Ubundi kugira ngo nigane umuntu bisaba kugira ngo n'ubundi radio yose iyo nayishatse ndayumva nkareba umuntu nakigana nawe ufite ijwi ryihariye. Austin we ntago iyo atabona Julius Chita ntago nari kumwigana kuko numvaga ko nta gaciro bifite. Niho nanunza kumwigana mba nabirakunze. Noneho rero umudubu wawe ubwo ni eh? Rero umudubu wawe kwigana abantu ni nde? Ni Chris Chita? Ni Julius Chita? Ni nk'ahariwe. Ntabwo niwo hanze ugerageza kwigana? Kwigana. Umuntu wo hanze iyo tutazi yaba umukomediye yaba umuperezida yaba
Ntabwo rero bitangira byo. Na muntu hanze nabasha. Ngo twiganire nka Barack Obama. Barack Obama ntago namushobora. Ntago namushobora. Yeah. Muri abo bantu bose. Muri abo bantu bose gerageza kwigana. Buriya n'umuhanzi yakoze indirimbo akubwira ati indirimbo bita gutya. Yaramvunye kuko yaramvunye bya hatari. Ninde wakuvunye kurusha abandi? Kumwigana. Umuntu wamvunye umuntu waba waramvunye w'umunyamakuru ni Munana. Yaramvunye cyane. Wenda na perezida nawe yaramvunye ariko si cyane. Ko umuntu wamvunye cyane ni Munana. Munana. Yeah. Hari akandi ka perezida se wadushyiriraho? Ka perezida nta kibazo. Uhinga mu murima we ntabwo asigana. Kabakabaye mu Munana ngo niwe wakuvunye ibya hatari yaramvunye kugira ngo ijwi rye mbe narishyiramo kubera ko yari ubwa mbere icyumweru cyarashize noneho indi minsi ikurikiyeho nkajya nkomeza kumwitoza ndeba ko yajyamo neza birangira amushoboye ntakayiho rero wigana muhire Alphonse Muhire nakavuze konahereyeho kamwe kandi kandi niko wahereyeho konahereyeho kuko bitewe no kubura nyine ibyegeranyo bye bimbera ikibazo nyine bya mwana afunze buri byo mbona uwo munana nse nta kandi wabasha kumukoraho muri rusange munana nako nzagakora n'ingaruka nzakora n'ugaruka undi se watubonera kandi ni wowe uwo nababonera kandi kantu nazabakoreraho kano kanya kuko mu kanya tugiye gusoza nabiganira CP John Bosco. Siko arunke tutatubwiye kuri CP John Bosco kabera wa. Muri cyagiye cyari corona avuga ati guma mu rugo guma. Nagakora nta kibazo. Twagiye. Ndagira ngo icyo ngicyo abaturarwanda bakimenyeho. Ku munsi wa mbere guma mu rugo. Ku wa kabiri guma mu rugo. Ku wa gatatu guma mu rugo. Ku wa kane guma mu rugo. Ku wa gatanu guma mu rugo. Ku wa gatandatu ku cyumweru guma mu rugo. Nagira ngo rero icyo ngicyo nk'abaturarwanda mukimenyeho neza kandi ko kuguma mu rugo ari nk'inshingano zanyu murakoze diva iwayo i Kigali na wayo ubasha kukubitaho nako ngako ok ibyo ari byose ufite imyaka harya 16 16 ahantu wiga se ubona bikoreza kuko uba wazagira ku ndoto zawe mu cyaro uretse nk'ubu dore wihirinze wenda ubwira ababyeyi ati nimumaga transport nshaka ukuntu ngera kuri rugamba ibintu bigenda neza ubona mwana bisavamo cyangwa urashakisha ukuntu nawe ucengera umujyi uvuga ati reka niyizire ku muhima ntabwo byaba cya mbere ni ishuri kuko umuntu agashakishiriza ahantu hamwe no mu ishuri hose n'ibi ngibi washakishirizamo no mu muziki kuko abantu bose buriya abantu bose babahanze ntabwo ariko biza birashoboka ko rero ntabwo nareka ishuri ngo ngiye kuza i Kigali ngo nuko nakunze papi kandi nta nubwo bigomba kuhamfegitaho wenda ngo mbe nasubira inyuma iyo ababyeyi bakuganiriza bakubwira iki ku bijyanye n'impano yawe hari ukuntu ababyeyi bacu usanga ngo hari ukuntu batwimira bakavuga ati ibyo ni ubukore ndakeka mu rugo ntabwo bari babizi babimenye ngiye kuza nyine bumvaga mbikora bakanseka ati ibyo ngibyo uzasubira inyuma cyane ntabwo bari babyitayo nyine bumvishije nzi nta gusa hari ahantu usohora watangira kujya nk'umuturushanwa iyo mu cyaro kure nk'uturushanwa wagira utuntu tw'uduhembo utangira kubona byaba bimeze bite ntahangaha ntangiriye abayobozi nta n'ukubwira ati shyiramo akabaraga aba ngo bakufungira n'agafanta witahire wapi kuko ntabwo nkunda kubigaragaza cyane ni ahantu h'icyaro ntabwo baba babyitayeho ntabwo ukurikira komedi se cyangwa uyikunda ndazireba abaje ni benshi kandi nabonye bibera ku komedi muri iminsi komedi ndazireba ni nde mu komedi ukunda mu Rwanda komedi nkunda nakunda nka nyagisi nyagisi ya nta mukomediye se ubasha kwigana cyangwa ku umukomediye keretse mwiganye mu runana inde nka Stefan Stefan ya wese waramumize cyangwa ndagutunguye naba ngutunguye naramumize Stefan yego ugiye kumudukubiteraho mu kanya tuyisatirira umusozo
wisubirire ayo urazamukana ndi cyazazamukeje zazamukeje zazamukeje banze bakujyana kuri convention no kwa makuza bona gutembereza muri ka free zone hariya mu mugi inkuri ikintu cyo kuri tapuri ikintu kigarara inziza kibazo urahita uraruka uhakunda uzi wapi nago byashoboka urabona nta kintu cyakurarura ntacyo kare bana b'imyaka 15 bose rimwe mu mwatangiye kuno kureba koko abandi batarezwe nyine bavukiye ku mihanda nabonye kigali nabirenze cyane ariko tandukaniro rahari cyaro ni kigali hari itandukaniro rikaza abakobwa rero abanye batakurarura reka reka ntago byashoboka wabonye turiya tuje bo bambaye biriya nari mbizi ko bisanzwe bibi kigali arabizi ese eh ndo rero abikubwiye nawe ariko byo ngibyo n'indi migi nagiye ngeramo nagiye mbibona wagiye ubibona navuga ati n'ubundi ni kigali byanze bikunze byabemeza cyane Oke twagiye kuri Stefano rero. Ndagira ngo rero nyiramariza rwose ibyo ngibyo gukora naga aribyo. Ngiye rwose abana banjye bari gutsinda nibanye uza akanyafu ngo mbihorere. Ibyo rwose rwose nago yaba aribyo rwose. Nago yaba aribyo rwose. Ya. Babwa Stefano. Katoya. Ishuri ryanyu hari abandi bantu se bakora nk'ibi bintu akora. Ngo ishuri ryanyu hari abantu bakora nk'ibi bintu akora abandi. Na numwe wabishobora. Na numwe wabishobora. Gira ubu ni umustari? Ntabwo nabwo ngo ni umustari. Wapi? Kubera iki se utemera ko ni umustari kandi ariho bibashonye? Sinavuga ko ndi hehe naho nageze ndi umustari. So ariko discipline ufite uyikomereza aho ngaho ntekezo kandi bo kinira kubwira tuta ntarakurekura hari ibyo numvise udakora neza cyangwa se bitaragwamo neza ubwo n'abadukurikiye baza kugenda bajajinga baratubwira gusa umwana uri kubitangira never give up aracyari muto ufite imyaka mike kandi gushaka niko gushobora nyine ugenda ubyiprovinga ku buryo ubutaha numva iki kiganiro ukakigeranya n'icyo uzakorera nko mu mezi umunani cyangwa umwaka biprovinge bariya bantu ukomeza ubumve cyane ubiteho by'umwihariko umukuru w'igihugu yego by'umwihariko umukuru w'igihugu buryo koko wanavuga ati ngewe ndifuza kumujya imbere akamwigana akabona ko urabonye bakomediye bitwa ba Tomi n'abandi batandukanye n'ababonye cyane n'abasakufi bamwigana ibintu bigahura na ba bitwa ba David so bigenda bimera neza cyane nyine sibyo yego so umwana rero twaganiraga yavuye ni igicumbi harya ni igicumbi gicumbuzo kigaruje kutwumvisha ukuntu uzi kwigana abantu cyane umwana ari seriye guys uyu mwana ari seriye ubwo ngiye mu ndashaka mujye muri comment ngiye namubwiye ati nutubeshye aha bazagutamaza bazabivuga niwe wumvise uzi ibintu ariko bitaracamo utarabanje ngo witoze neza niyo nabikora nabwo bazaza bavuge ibintu byose bitangiye ku murongo hariya sibyo yego gusa courage ya mwakoze rero kubana natwe mu kiganiro ubwo ikindi kiganiro ni akagaruka blessings of a blessing